Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data bakundwa, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Izina rifite ubutware, izina rifite ubushobozi, izina rikomeye, izina risumba andi mazina yose. Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, izina ry'umucunguzi. Ntago nabona uko ndivuga iryo zina riduhesha ubugingo, iryo zina twatura abadayimoni bagahunga, iryo zina rinyeganyeza ubutware bw'umwijima, iryo zina rititiza abadayimoni, izina rikomeye ry'umwami Yesu nirihabwe icyubahiro. Uyu munsi ndagarutse nje kubaganiriza, reka rero mbanze mbibwire, amazina ni Bibiane Manishimwe. Ni ukuri nagiriwe ubuntu n'umwami Yesu, niwe wankuye kure cyane, arantora, arantoranya, aranyiyegereza, anshinga kandi umurimo, anshinga umurimo wo guteka no kugabura ibye. Ibyo rero ntabwo ari ibintu byoroshye, ni ibintu bikomeye cyane, ni umurimo w'igiciro gikomeye gihambaye, ariko nibaza ngo Mana waciye iki ujya kunshinga umurimo mwiza gutya, umurimo w'icyubahiro, umurimo ukwiye kubahwa. Abantu benshi ntago babizi, ariko uyu murimo w'ivugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ni umurimo mwiza cyane, ni umurimo utanga amahoro, utanga ibyishimo, umuntu awukora anezerewe koko. Hari indirimbo njya nkunda kuririmba ngo umurimo Imana yampaye nzawukora nezerewe, nge nzawukora nezerewe, nge nzawukora nezerewe. Imana ishimwe cyane. Rero amazina ni Bibiane Manishimwe, sinzi niba bari nabibabwiye, ndo mu mama ndubatse, mfite urugo n'abana, n'umutware birumvikana. Rero ndashima Imana yuko inyemereye kugaruka ahangaha. Maze iminsi rero nibaza ikibazo gikomeye, kugira ngo mbone igisubizo cyacyo, ni ukuri byarangoye, ariko Imana ishimwe cyane ko igisubizo nabonye ni igisubizo kinyuze, kandi ni igisubizo kivuye mu bushake bw'Imana. Hari igihe umuntu ahura n'ibibazo bitandukanye, akagerageza kwishakira inzira, ariko burya iyo utegereje Imana ugakora icyo Imana yakwemereye gukora, nta cyiza nkabyo. Maze iminsi rero nibaza ikibazo kigira kiti, mbese ko Imana yantoye ikantoranya ikanshinga umurimo mwiza nk'uyu w'ivugabutumwa, mu mvugo yanjye nziranyeho n'Imana yanjye yarambwiye ngo ngushinze umurimo wo guteka no kugabura, hanyuma ukagaburira bariya abantu bose ari mu mirimo itandukanye, ubagaburira ibyanjye. Nagutoye nkwizeye, ngutora nkubonamo ubushobozi, ngutora kandi nizeye ko uzagaburira abantu ibyo kurya bizima bitanduye bidahumanye. None rero maze iminsi nibaza ngo ese ko nanagerageje guta uyu murimo wenda ngo njye kuwushakiraho ikindi cyo gukora, none aho uyu murimo naba ndi kuwukora nk'uko Imana yantoreye kuwukora, nkukora ku rwego ishaka ko nkukoraho, nkukora ku muvuduko Imana ishaka ko nkukoraho. Kandi nagira ngo mbibutse neza yuko njya kumaramaza gukora uyu murimo, Imana yarangendereye n'ubundi nk'uko bisanzwe, irambwira ngo dore isaha y'ikiruhuko kuri ba bakozi nakubwiye kugaburira igiye kurangira, ngo none abakozi banjye ko bagiye gusubira mu kazi batariye, imbaraga zo gukora akazi k'ikigoroba ziraza kuvahe. Numva ndatsinzwe n'ukuri, sinasubira mu iryo yerekwa ryose, ariko ngomba gukora ku buryo Imana inezerwa n'uburyo ndi gukoramo uyu murimo. Ntabwo rero iyo nisuzumye rwose nsanga ndi kuwukora ku rwego nagakwiye kuba nkukoraho, Imana imbabarire kandi ingirire neza. Ni ukuri ubwo rero naribajije ngo none se ko mu isi y'umwijima bari gukorera ku muvuduko, bari kugenda bacunganwa n'isaha bapima ngo igihe kigeze he, ariko twebwe mu bwami bw'ijuru abana b'Imana abagenzi bajya mu ijuru turi gukora ku buhe muvuduko? Turi gukora ku muvuduko Imana ishaka ko dukoreraho? Dukwiye kurenza umuvuduko abo mu isi y'umwijima bari gukoreraho bakorera ubwami bwabo, tukarenzaho tugakorera ku muvuduko uri hejuru.
none turi kubikora gute? Icyo ni cyo kibazo maze iminsi nibaza. Njye rero cyaransinze, nasanze ntari gukora uyu murimo nahamagariwe gukora ku muvuduko ngomba kuwukoraho. Nta kindi, inzitwazo ziba ari nyinshi, urabona ubushobozi, urabona umwanya, urabona ibi n'ibi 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 n'ibi, byose byose byo kudukereza mu rugendo bituma tudakora uko dukwiye gukora. Nibyo koko, hari igihe abantu baza bakajora ibyo ukora, ariko ibyo ntabwo bikwiye kuguca intege. Amakomenti ari negative ntabwo wayirinda, ntaho wayahungira. Umuntu rero, umuntu aba agomba gukora icyo agomba gukora, ibisigaye Imana ikabiherekeza. Uyu munsi rero icyo kibazo narakibajije kintwara umwanya ukomeye. Ndibaza ngo ndi gukora uko nagakwiye kuba nkora uyu murimo, mbese nkore gute? Mbese ko hari ibyo nkibura nkeneye kugira ngo mbashe gukora mu buryo nifuza gukora? Amen. Hari igihe twebwe twumva dufite uburyo twasetse dushaka gukoramo ibintu, ariko Imana nayo ifite uburyo bwayo ishaka ko dukoramo ibintu. Amen. Imana rimwe na rimwe igifunga aho wagombaga gukura ubushobozi, kugira ngo iyo ubwayo igukoreshe mu buryo ishaka, ikoresheje uburyo bwo ishaka. Nicyo gisubizo rero Imana yampaye, yarambwiye ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Nisuzumye koko nsanga hari imbaraga mfite, nsanga hari ibyo mfite by'ibanze byamfasha gukora. Urugero, ndi muzima, mfite umutwe utekereza neza, mfite amaso areba, mfite amatwi yumva neza, nta burwayi mfite, ishimwe ku Uwiteka, ndahagaze, nta kibazo cy'ibyo kurya mfite, nta kibazo cy'aho kuba mfite, byose ni ubuntu bw'Imana. Ntabwo ari ukuvuga yuko nshaka kwibutsa abatabifite, ariko Imana niba yaduhaye uwo mudendezo, ubwo buryo bwose butuma dukora twisanzuye, twarangiza tukavuga ngo hari ibyo tubura. Mbese ba bandi bo babura ibyo byose? Ba bandi turusha ibyo byose, bakaba bari gukora umurimo w'Imana uko bashoboye mu bushobozi buke bafite? Twe urumva hari icyo twakwiriye guza. Imana itubabarire, Imana yongere imbabarire, kuko ntago ndi gukora umurimo uko nagakwiye kuba nkukora, kandi binteye ubwoba, bimpindishije umushyitsi, ndi kwibaza ngo nakore iki? Ariko Imana ishimwe, igisubizo cyabonetse, igisubizo cyiza kinyuze kandi kivuye mu bushake bw'Imana. Imana yambwiye ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Nisuzumye kuko nsanga mfite imbaraga. Nubwo nisuzugura, Imana yimbona nk'umunyembaraga, kandi koko nibyo, mfite amasezerano hagati yanjye n'Imana ko izankoresha ibintu bikomeye itigeze ukoresha undi wese. Ariko iyo Imana ikubwiye gutyo ushakira mu bintu bihambaye. Nyamara Imana yabishuriye ko yabwiye Gideyoni ngo genda uko imbaraga zawe zingana, wa munyembaraga we. Amen. Uyu munsi ni njyewe Gideyoni ubwirwa ko ndi umunyembaraga, kandi koko nibyo, niba Imana ivuga ko ndi umunyembaraga, ndi umunyembaraga kuko imbaraga ndazifite. Wibuke ijya gutora Mose ngo ajye kubohoza ubwoko bw'Abisirayeli bwa Farawo muri Egiputa. Imana yaramajije ngo mbese ufite iki? Mose aravuga ngo dore mfite inkoni. Yumvaga inkoni ari akantu gato cyane. Nanjye Imana yarambaza uyu munsi wa none ngo mbese ufite iki? Mfite ibintu byinshi, mfite umutwe muzima, mfite amaso ndareba, mfite amatwi ndumva, mfite umunwa wo kuvuga ndavuga, mfite ibikoresho by'ibanze kugira ngo nkore umurimo w'Imana ku rwego Imana ishaka ko nkora. Ariko kwisuzugura, gusetinga ngo nshaka gukora muri ubu buryo, nshaka kugenda gutya, nshaka gukora uko nshaka, Imana irakubwira ngo sinange bwira njyenyine. Nzi yuko hari abantu benshi bafite ikibazo nk'icyo mfite, bavuga ngo nifuza gukorera Imana,
na kandi Imana yambwiye ko ngomba kuyikora, ariko se ndayikorera gute, ndabigenza nte, ndatangira nte, ndahera he? Ariko uyu munsi wa none mureke duhaguruke mu isi y'umwijima, bari gukorana imbaraga natwe abakorana ubwami bw'ijuru, dushyiremo imbaraga, twihute, twihute, isaha iri kudushira, n'iminota iri kudushirana, cya kiruhuko kigiye kurangira. Ndababwiza ukuri, kigiye kurangira. Abakozi bagiye gusubira ku murimo, none barasubirayo bafite iyihe mpamba bajyanye? Ninde ugomba kubagaburira? Ibyo kurya byo biruzuye ariko birahumanye? Ntabwo byose ariko bihumanye, ariko ibyinshi barya birahumanye, kuko nibyo binyanyagiye. Gira uruhare nawe mu gushyira habona ibiryo bizima abantu babashe kurya. Gira uruhare mu gushyira habona ibiryo bizima byo gutera imbaraga bari mu rugendo, byo kubakomeza. Uyu munsi rero nta gutinda, iyi ari introduction yo kugira ngo mbabwire ngo noneho iri ni itangiriro ryo gukora. Sinitaye ngo ibyo nzavuga bizumvwa nande, oya, ibyo ntabwo ari umurimo wanjye. Ngomba kuvuga ijambo ry'Imana, gukora umurimo mwiza wo guhindura abantu kuri Kristo, mbagaburira ibiryo bizima, ijambo ry'Imana, imbaraga byo kurya by'umwuka, kugira ngo bakomere, bacinge, bahamye ibirenge byabo, bagire imbaraga zizabashoboza gukora akazi k'ikigoroba, akazi katurindiye karakomeye. Birasaba kugira bagaje, birasaba kurya ibyo kurya bikomeza umubiri. Mbese tuzabirya twabigaburiwe nande? Imana dutabare, Imana itugirire neza. Uyu munsi wa none rero ni ukuri nsabye Imana imbabazi, kandi nawe aho uri hose wahamagawe n'Imana ukaba utari gukora umurimo Imana yaguhamagariye ku muvuduko yifuza kuwukoraho, ca bugufi ubwire Imana uti, Imana ntago nakoze uko ushaka kunkora, none nyambika imbaraga, mpumura amaso, nzibura amatwi, numva icyo uvuga, mpa imbaraga z'umwuka, nkora icyo ngomba gukora mu gihe gisa nk'iki, nkorere ku muvuduko urenze uwabo mu isi y'umwijima bari gukoreraho bagabura ibyabo kugira ngo barimbure benshi. Nanjye mfite gukora cyane kugira ngo mbashe kurokora benshi, mvane benshi mu nzira y'igihoge, mbazane mu nzira ifunganye, ya yindi igana mu bugingo. Imana igirire neza, Imana itugirire neza. Twebwe twese tugiye kumva uyu muburo, tukisuzuma, tukareba niba icyo Yesu yadutegetse ngo nimugende mu mahanga yose muhindurira abantu kuba abigishwa banjye, kandi dusezeranya tubwira ko ari kumwe natwe kugeza igihe isi izashira, ubwoba nibushire, impungenge nizishire, umurimo si uwanyu, mwebwe nimubigikoresho, Imana yikorera akazi. Ndabashimiye mwe mufashe umwanya mukareba iyi video. Ntabwo nshaka kujya nkora video ndende, nshaka kujya mbaha video ntoya ku bwinshi uko umwuka agiye kujya anyobora. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndabakunda cyane, nakagaruka mu izina rya Yesu Kristo. Amen.